Perezida, umeze neza? Rayon Sport ko mbona utishimye kandi? Oya, wese ntabwo wishimye? Njye ndishimye cyane. Nanjye nta kibazo, nishimye. Abafana rwose bagiye bishimye ngo ekipe imeze neza, nawe uri kubibona. Cyane rwose. Hari izindi mbaraga muteganya kongeramo cyangwa ni bano gusa? Turahari. Perezida, umeze neza? Rayon Sport ko mbona utishimye kandi? Oya, wese ntabwo wishimye? Njye ndishimye cyane. Nanjye nta kibazo, nishimye. Abafana rwose bagiye bishimye ngo ekipe imeze neza, nawe uri kubibona. Cyane rwose. Hari izindi mbaraga muteganya kongeramo cyangwa ni bano gusa? Turahari. Zirahari. Murakoze, perezida. Umeze neza? Iyi Rayon Sport yawe uyibonye ute? Rayon Sport ahubwo ikibazo, amakipe bazakora neza agira ibibazo. Wabonye umwataka diswe? Eh? Wabonye umwataka? Twashimye, sibyo? Mubikore neza, nigo akanyeri turagakomeza. Fresheri kabisa, mushyiremo. Mubikore neza. Ibana wagakanze se? Umva asinye. Ah, chéri, bikwaye kabanga mbere na mbere, félicitations, urimo urakina neza. Imeze neza iyi Rayon Sport, urayibera kapiteni ko ari wowe abafana bari kubisabira. Serumo wincika, umwaka utaha wari uri muri Rayon Sport, watangiranye nayo, n'ubu ngubu utangiranye nayo. Itandukaniro riri hagati ya Rayon Sport y'umwaka washize n'iy'ubu ngubu ni iri? Nta tandukaniro rinini ririmo, gusa itandukaniro ririmo ni uko harimo competition mu bakinnyi. Urabona ko buri wese arashaka gukina, kandi n'umutoza uhari urabona ko ari guha buri wese amahirwe yo kugira ngo yigaragaze. So kandi rero iyo hari competition mu bakinnyi biba byiza kugira ngo abakinnyi bazamure urwego byihuse, no kurwanira umwanya biba byiza kuko umukinnyi iyo arwanira umwanya azamura urwego. Niyo différence iriho. Urasa nkaho ari we mukinnyi w'umusiniya w'umunyarwanda usigaye muri ino ekipe. Baramutse bakugira icyizere wababera kapiteni? Kuko iyo ntera icyumvirizo hano hanze mu bafana baba bati Serumogo, Serumogo. Hari abafana mperutse nabo gukorana nabo ikiganiro, baravuga bati Muhire Kevin yajyanye Rayon Sport mu matsinda, ariko muzajyana mu matsinda icyo kintu. Tubiharire Imana. Ninde wabonyemo, ninde utahanye? Match irarangiye, abakinnyi urebye bose bitwaye neza, ariko wenda hari bamwe b'ingenzi bagize ibihe byiza. Harimo nk'uriya mwataka atsinze ibitego bibiri, Bagayogo wabonye ko yagarutse muri forme, ba Kitoga bose ubonye ko bari gukora ibintu byiza kabisa. Ikipe rwose urabona ko ntabwo iri ku rwego rwa shampiyona, ni mu matsinda gahunda. Ubundi ni ukwibaza ngo ni bingahe ikipe bazajya bahura. Reka reka. Ni uguhera kuri bitatu kuzamura. Umusa. Yo. We ngo bimeze bite sasa? Ah, ubonye ukuntu bimeze se? Muri Rayon Sport muri iyi shampiyona niyo nyine izaba ifite nimero 9, wabibonye? Nimero 9. Wabibonye? Nimero 9, aba nimero 9 barabuze. Rayon Sport niyo izaba ifite nimero 9, sibyo? Ninde wakwemeje ubu nimero? Ah, uriya mupeti w'umukongomani arabizi, bro. Mbingi. No, aha nuriya mugenzi we wundi bakwiye kumumena, aha sibyo? Abataka barabuze man, maze sibyo nkubwire se, ya ekipe isigaye yazanye abacungagereza, sibyo? Hajya ngo yazanye n'umusekirite wo muri nuze, izane n'umunyerondo. Reka reka. Bantu bakoze. Fresh. Umusaza, ebana, match ihuje amakipe ya Rayon irarangiye 4-2, ni match wabonye ute? Ni match nabonye neza. Ni match nziza. Iyi ni ikipe noneho umva za zindi zo mu Rwanda, ni umuba. Wabonye umwataka? Uriya mwataka arahenze. Uramuzi se? Uriya mwataka. Baba barahenze. Uwuhe se? Wa Madrid? Umwe wa Madrid, noneho umwarabu dufite hano. Uwuhe mwarabu? Uwuhe mwarabu? Ryan. Uramureba ute? Wari mu mweru. Wana yari mu mwera, ameze neza. Iyi kipe urabona ikipe yakubise Real Madrid. Ni iyi kipe ubonye hano kuko ikubise 4. Reka reka. Bya hatari. Noneho ya makipe yo mu Rwanda ni ukujya dutsinda bya bindi byo kutwiba, noneho tugiye kujya tubitsindira kure. Abataka batatu, Bigirimana Bedi, uriya mukongomani, ugashyiraho Foronganye, abataka batatu hafi aho. Ibitego ni bingahe se? Ni 5 uzajya utahana. Ubu uranezerewe? Yabana, ndishimye. Ikipe ni Rayon, ikipe ni Rayon, ikipe ni Rayon. Ewana, abandi barabeshya, ahubwo bose bazi ikipe ni Rayon, ikipe y'Imana rwose. Aba ni abazungu 11, ni abazungu n'abasira babivuga neza, ni 11, ni abazungu. Iyi kipe ni iyacu. None uyu mwaka ni mu matsinda, ni mu matsinda uyu mwaka none. Amatsinda ubu nta shampiyona, ubu ni mu matsinda noneho. Reka nkubwize ukuri. Mwabonye nyinshi. Reka nkubwire, Yanga ndayitera 5, APR yo ni 10. Yanga urayitera 5? Ehe. Super Coupe rero. Super Coupe. Eh. Ibitego 5 kirya kiri menge nyine. Mara ni abakinnyi mubonye gute? Mwajyaga mubabona mu myitozo, ariko uyu munsi bakinnye iminota 90. Ni abakinnyi mubonye gute? Ukuntu ngenda ubonye, ikipe imwe nzajyana mu matsinda, indi isigara ikina shampiyona. Abakinnyi bakwemeje, bakoze ibintu, ukavuga ati aba ngaba ni abaye, ni abaye. Abandi ntabwo turamenya uko bitwa, ariko bose bakoze. Umwarabu. Ariko ndongera ngushimire Rutanga Eric aka Kamutera, agarutse kongera gufite amakufa. Twari twarabuze umuntu wa kufa. Umwarabu n'umwataka mubabonye gute? Bangenda banza ngushimire uriya muzamu, uriya. Uyu mushyashya cyangwa uyu Yves wari usanzwe muri, Yves wari uyisanzwemo? Mu gice cya kabiri. Ni Yves. Yego, ndamushimira, ni umuzamu wa Yagukumvise cyane. Abarabu babiri rero wababonye ute? Sabi, ibintu byose ni munange. Ni munange. Fo njye nakubwira yuko imwe izajya mu matsinda, indi igasigara ikina shampiyona. Ahubwo abanyamakuru amakuru. Kabisa. 19.